kirimo agasoya sauce gakeya kandi blending iminota 2 ndaje. So ngiye kubisuka muri no nkoko yanjye byose. Inkoko yahiye yavuye mu ifuru, urabona ko yabaye brown hejuru, ya sauce yabaye nyinshi, ariko nakanatse ibitunguru ku ruhande na poivre y'umutuku ndabivanga mbisukaho hejuru. Hello my friends, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Muri kumwe na Chef Janine nk'ibisanzwe. Uyu munsi mbazaniye amatako y'inkoko. Inkoko uyu munsi ngiye kuyimarina mu bundi buryo budasanzwe kuko ndayimarinisha bino birungo muri kubona. Ariko nabira bindi biri ku murongo ndabishyiramo. Ariko ubu bwo ndabanza nshyiremo ibingibi nabiseye. Ngiye gusya poivre y'umutuku n'icyatsi, nshyiremo n'igitunguru na tungurusumu mbanze mbisike ubundi nze bimenemo hariya. Reka mbikore nako ntari kubatinza. Basi mwibuke gukora subscribe. Nicyo cya mbere cyihutirwa. Birihutirwa. Igitunguru ndagikatagura. Iyi blender ntabwo ifite imbaraga nyinshi cyane. Niyo mpamvu mbanza kuyorohereza nkabikata. Tungurusumu hanyuma na zino poivre rero. Voilà, ubu rero ngiye gushyiramo amazi makeya, nshyiramo agasoya sauce gakeya, nshyiramo mutarde, ikiyiko cya mutarde cyiza kidasondetse. Ego nshyiramo n'amazi makeya kugira ngo blender ibone uko ibisya. Voilà, ndagiye kandi blending iminota 2 ndaje. Byabaye blended. So ngiye kubisuka muri no nkoko yanjye byose. Hanyuma ndahita nshyiramo black pepper, nshyiremo paprika, nshyiremo umunyu gake kubera soya sauce irimo, nshyiremo thyme, nshyiremo ikirungo cy'inkoko nka chicken masala, nshyiremo n'agaturmeric gakeya. Hanyuma ndashyiramo amavuta nk'umuhuza w'ibirungo n'inyama, mbivange neza. Ibi nibyo biri buze guteka iyi nkoko sasa. Hanyuma ngiye kubishyira muri firigo isaha yose. Hanyuma ndaza kubishyira mu ifuru nyuma bitekwe n'iyi sauce, mbese n'iyi sauce y'ibirungo byose, ariko rero biri guhiramo mbese muri make muri firigo. Niba udafite firigo waba ubiretse bikaba biri kwimarina, hanyuma tugakora couscous. Turabisha couscous. Ndaza no kubikorera indi sauce nyinshi ku buryo tubisha couscous biri kumanuka neza. Voilà. 30 minutes zirashize rero maze gushyira muri firigo iyi marinade twakoze. Ubu ngiye noneho guhita mbishyira muri ino moula gratin. Dushyize kuri ya plaque yo mu ifuru, iyi sauce yacu yapfa gusa. Rero ndabihita byose mbisukamo ubundi kire mu ifuru kugira bize bifite sauce. Niyo mpamvu nkoresheje ino moule ya gratin. So ngiye kubishyiramo rero byose uko byakabaye, hanyuma mbone bihita mbishyira muri mu ifuru kuko yamaze no gushyuha. Byose birasa n'ibiryoshye pe.
ndazisuka muri bole ngiye gukoreramo. Hanyuma icyo nkora, mfata amazi yabize. Aya mazi mfite hano yabize nyakubira. Ubwo rero mfata amazi nkayasukamo ku buryo nzirengeza zikarengerwa. Hanyuma mpita nsukamo amavuta ya olive makeya. Nashyiramo black pepper nkeya. Nuko n'akunyu rero. Akunyu gake ariko ndikumva nashyiramo akaoregano kugira bibe bisa neza nyine. Hanyuma mbivange neza. Hanyuma ndabipfundikira. Bore irapfundikirwa n'ikiraka nshaka isahani kireho, ubundi ndindire iminota 5 ndetse mbere kuko bira bimeze. Nuko yahiye yavuye mu ifuru, urabona ko yabaye brown hejuru, ya sauce yabaye nyinshi, ariko nakaranze ibitunguru ku ruhande na poivre y'umutuku ndabivanga ndabisukaho hejuru. Couscous nayo yahiye. Nuko yabaye. Urabona ko imeze neza. Sawa rero. Bye bye. Ndabakunda cyane. Naho utaha mu yindi video. Please subscribe, share, comment. Naho utaha. Bisu bye.